Edo. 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 Bye. Edo. Yeah. Akonga yaga fashe kuko uri mukinyi atashye avuga. Edo. Ani welcome. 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 So, lage mwira ururimi rwaho rwumva ute. Kona ruri muziye ndafutufate uhumutse. Muso buruma urumuna tatangiye kubimenya. Ndandiyo yaje. I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one. Ariko iyo bumvishe kukina muri senior team ari national team ya senior rero bahita babona ko ari ibintu byatari noneho bagatangira kukubaza ibibazo ese wahuye n'uyu mukinyi wigeze ukina na Sadio Mane ugahita umubwira ya turahura cyane n'ibyo bagahita bumva ko ari ibintu byatari ndiye ubona kubeshya cyangwa bwa mbere nyiza Boy, I'm with you. No chance. No chance. I just can't. No chance. No fit. No chance. Fit. I come from the area. Go see. I know. Yeah, my zine is like. I'm also a guy. Okunotubyitwaramo. Yes. Ubukonje ugomba kubyumva ariko ugerageza kwipfunyika. Iyo ugiye mu kibuga ushobora kwambara nk'imipira nk'itatu ku buryo utumva imbeho buriya imbeho yigukubise mu gatuza cyane nibwo biba bibi cyane. Ukamba nayo magamu noki yes wumva imbe ariko bitari bya bindi bya cyane birenze cyane ku buryo utabaho wifubitse ya navuga nuko nguko umuntu yirinda kuri icyo kibazo navuga ko buriya mu buzima buri muntu abafite intego ye kandi iyo ufite intego buriya challenge yose uhura nayo urayihanganira navuga ko gukina hanze ni ibintu babitoroshye abantu bazaje babyumva iyo babonye umukino uri babonye umukinyi usohotse kamaje kingana n'icumuze oya iyo babonye umukinyi usohotse bazaje bumva ko agiye guhura na challenges nyinshi cyane ku buryo nubwo yagaruka mu Rwanda wenda ashyize nk'imyaka 2 ntago biba byoroshye bisaba kwihangana ura ni ibintu byinshi cyane mu kibuga buriya umuntu yo abaye ahantu batamwitayeho bagakurega ko batakwitayeho yes baba kuguza ariko hari ukuntu nyine umuntu abasha kugushira hasi ikintu nk'icyo rero ku muntu iyo ukibonye hari gihe bituma witekereza ukumva ubundi ahangandi gukora iki wakwisubira mu rugo rero bisaba kuba ufite mentalement uri fort ya ibintu byose uhuye nabyo ukumva ko yes uri guhangana kugira ngo gere ku byo wifuza byo kumbura ubuzima kwawe n'ibintu byinshi n'icyo cyangura se ahangaha mu kintu nta kintu cyangura ahangaha numva cyangura by'ikirere ngo nimba mwe n'ubukonje nemera ndwane nabwo mumenyere nimba mwe n'ubushyuhe ndarwane nabwo n'abandi babakongerega
urumve mitetwaize rukavanga abantu tugukira nabo ari mu bukonje ngo ndimo byo ntago abasha kugira gusa naramenyerera ariko nibyo bigomba arije bigora abantu iyo umuntu akigera ahantu nyine bwa mbere ngo ramugora ariko nyine naramenyerera kabisa ikonje naramenyerera nyine ya meze nk'abandi meze nk'umuntu nyine wabuvukiye yes kuri ngiyewe navuga ko amahirwe aracyahari nubwo iyi mikino ibiri ni imikino iyo twari gutsinda umwe match imwe gusa byari kuba ikizere cyari kuba kiyongereye cyane kandi twari dufite chance yo kuba twatsinda urebye nk'imikino ibiri ya Bene irangiye umukino twakini wabo ariko tubasha kuba twanganya iwabo kandi dufite na carton rouge twabonye carton rouge njye byari bigiye numvaga dufite amahirwe menshi cyane ariko nyine football murabizi twakina umukino wo kwishyura iwacu nitwabasha kuba twatsinda ariko turanganaga yari resulta mbi aho kugira ngo utsindwe buri wanganye navuga ko ngubu twafokasinga kuri match ya Mozambique tukayisha kwa munota 3 kuko tuzayikinira mu rugo kuko birashoboka urebye imikino twakinye igiye gishize birashoboka cyane ikizere kirahari Jewe sinavuga ibintu byinshi icyo ngomba kuvuga nkatwe nyine nk'abakinnyi muri rusange y'ikipe y'igihugu sibyo abakinnyi bose bakina ikipe y'igihugu nimba navuga kwitekereza twese ngo dushaka nyine gutsinda ariko icyo navuga match ya Mozambique yo twakoresha ibiki twagira ibiki tugomba kuyitsinda nicyo dusabwa cyo nta kindi cyo kumbwira ngo utwaje ngo tugahiza amahirwe maze turanganya tugomba kuyitsinda nyine nk'abakinnyi muri rusange nibyo ngibyo nyine nico navuga aka message ya gutanga ndewe gatanga imana aka message natanga nje karavuga gati byinjiye urage kandi bivuze ndi serie byinjiye urage umwaka umwe cyangwa ibiri nzaba ndi hejuru uzajya mbona muri za Premier League cyangwa za wumirwe ahubwo nimba ushaka kugenda ujye unafashe ifoto nanjye kuko mbona zizakugora nibyo iyo nzaba ndi mani yo kubisira imana imyaka ibiri niyo ntego nihaye tu ngomba kuba ndi n'imana imfashijemo nibyo ngomba kuba ndi mu ikipe ikomeye yaba aha ngaha cyo cya mbere cyangwa mu bindi bihugu none ko mfite inshuti zanjye BNBF mu rero yari yaje kubasuhuza no kubasura ngo imenye ko mumeze mwakoze namwe murakoze cyane murakoze gutega indege ukaza kudusura sasa